kuvuga ibitero by'ingabo z'u Burusiya byatangizwaga muri Ukraine mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka kugeza ubu ngobo mwihangana rikomeye cyane ku mpande zombi intwaro z'amoko hafi yose zakozweho ubu noneho hakaba hagarukwa byihariye ko bihombe byinshi bya drone z'intambara noneho zisigaye arizo bahisemo kwifashisha mu bugenzuzi bw'ikirere n'ibitero bihambaye bigabirwa mu kirere Ubundi nabwo Jack Sullivan umujyanama mu by'umutekano mu biro bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigarukaho avuga ku magana ya drone gizo ngizo z'intambara ngo Iran yaba yenda guha abasirikare b'Abarusiya mu ntambara muri Ukraine izi ngizi zikabamo n'izagiye zifashishwa cyane n'abarwanyi baba uti bashegeshe bidasanzwe Leta ya Yemen bakanahangana na Arabia Saudita ariko ibyikoreshwa by'izi drone z'intambara ntabwo ari bishya ku mpande zombi muri Ukraine nizo ntwaro ubu ngubu ziri kwifashishwa bidasanzwe mu kugaba ibitero byihariye byakabaye ubundi bikorwa n'indege zisanzwe z'intambara kenshi ariko nabyo bigaturuka ku kuzitigisha izo ndege z'intambara ngo ziye guhanurwa kuko guhanurwa kwazo nabyo nibyo musubirizo bitewe n'intwaro nyinshi cyane zaharunzwe zishobora kuzihanura nyine ariko kandi bikanasaba bike cyane gusa mu kuzikoresha izi drone nta nubwo zihenze nk'izo ndege z'intambara ndetse kandi zo zikiyongeraho nanone ko zitwarwa nta bantu bazirimo kongeraho no kugabanya cyane ibyago byo kwibeshya no guhusha ibyo zibikora neza kurusha indege ndetse zikanifashishwa cyane nanone mu gukusanya amakuru y'ubutasi ni drone z'intambara rero ziri guhindura byinshi muri iyi ntambara nyine aho igeze kugeza aka kanyirwanwa ikirere cya Ukraine cyo cyuzuye n'ubundi drone nk'izi ngizi z'intambara n'ubutasi ni nayo ntambara kugeza ubu ngubu kandi yifashishijwe imizi drone nyinshi z'amoko yose zibaho kurusha izindi ntambara zose zakozwe mu isi mbere yayo byose biraturuka ku bwinshi bw'imbunda zirasa indege n'ibifaru zikanifashisha za radar zanyanyagijwe ku ruhande rw'ingabo za Ukraine muri iyi ntambara zirimo n'izigendanwa n'abasirikare barwanira ku butaka ibyo byose byanabahaye ubushobozi budasanzwe bwo guhanura izo ndege z'intambara nabyo rero bituma hagabanywa cyane umubare w'ibitero by'indege mu kuzitingisha ngo zidahanurwa nk'uko tumaze kubigarukaho umwanzuro wihuse wo kuzisimbuza za drone nyine cyane ku izi drone nyinshi muri zari na nto cyane ku buryo zitwarika byoroshye kandi zikaba ziganjemo nanone ahanini zitabonwa na radar ngo zibe zahita ziraswa yewe no mu gihe zaraswa n'ubwo nyine bifite icyo bitwaye ariko kandi zirahendutse nta gihombo gikomeye cyane kibirimo nk'uko zaba ari indege z'intambara zihanurwa amashusho y'ibitero bya drone z'intambara zirashye bifaru cyangwa imirongo miremire cyane y'abasirikare barwanira ku butaka mu bitero bitibeshya na gato ngo habu guhusha uko ariko kose aramenyerewe cyane muri iyi ntambara irwanirwa ubu muri Ukraine mu minsi ya mbere y'urugamba habanje kwamamara cyane akazi k'ibitero bya drone zitwa Bayraktar TB2 zibarizwa ku bwenshi ku ruhande rw'ingabo za Ukraine izi ngeze n'izikoranabuhanga rihambaye zahimbwe n'abanyaturukiya zimaze rero kwamamara cyane mu ntambara nyinshi mu guhindura ibintu ku rugamba kubera ikoranabuhanga zikora nyine izindi nazo rero zabanje kugaba ibitero bihambaye byashegeshe bidasanzwe ibifaru n'ingabo z'Abarusiya mu by'umweru bikigusa intambara igitangira bisa naho arizo zonyine zakoze akazi kose ko kugabanya cyane umuvuduko n'amarere bidasanzwe ku bimodoka by'intambara by'Abarusiya bisa n'ibitaratangirwaga mu minsi ya mbere y'intambara buri drone yose ishobora kugurutswa mu kirere hatitawe kucyo yabasha kumara n'icyo yakorewe yewe niyo yaba yarakorewe imirimo ya gisivili mu ntambara irwanwa muri Ukraine drone zose utarebye ngo zakorewe gufotora gufata za video cyangwa kwifashishwa mu by'ubuhinzi n'ubworozi cyangwa ibindi byari byo byose zose bagiye bazihindura mu bundi buryo zikaba zapakirwa bibisaso zijya kurasaho zitumwa cyangwa zikifashishwa nanone mu butasi no gutega ibice bimodoka by'intambara kugeza kuri twa drone duto duto cyane dushobora no kugendanwa mu mufuko w'ipantaro ipfa kuba ari drone gusa yagurutswa mu kirere izo ngizo zahinduye intwaro zihambaye muri Ukraine ku buryo buri kigurutswa cyose mu kirere cya Ukraine ubu cyagaba igitero cyihariye kandi cyashegisha uruhande kigabweho ibyo byanatumye hifashishwa ku bwinshi n'ibisaso byihariye ku buryo hakorwa noneho n'utugrenade duto duto cyane n'ibindi bisaso bigapakirwa n'ubundi mutudrone duto cyane natwo ubundi tuba dusanzwe twaragenewe n'imirimo ya gisivile utwo ngutwo natwo tukagaba ahubwo ibitero mu buryo butashoboraga no gutekerezwaho mbere kandi rwa Ukraine hahimbwe ishami ry'intambara zikorwa na za drone gusa ni ishami ryihariye mu ngabo zirwanira mu kirere z'iki gihugu rikagira ubushobozi bwazo bwihariye ryitwaye Rufitka ndetse imwe mu ntwaro zihariye cyane ahangaha yiringiwe bidasanzwe igihe kinini ni drone yitwa R18
Ninini igapakirwamo ibisasu bibiri bindi nabyo habituritse bifaru iyo ngikaziri ruhande rwa Bayraktar nazo zagize uruhare rukomeye cyane tuza kugarukaho mu gusenya imodoka nyinshi z'intambara ku ruhande rw'Uburusiya. Naho nyine aho ku ruhande rw'Abarusiya nabo ntabwo babuze na gato kugurutsa kenshi drone zabo bita Orlan 10. Izi ngizi ni nyinshi nk'amatsinda y'ibikona mu kirere cy'intara ya Donbas zihazunguruka igihe cyose amanywa n'ijoro. Izi ngizi Abarusiya nabo barazizeye cyane mu ntambara bari kurwana muri Ukraine ku buryo banaziteje imbere. Ubu ngubu Orlan 30 zigezweho nabo nizo bari kwifashisha cyane mu bice byose biberamo intambara kimwe no mu bitero byihariye bagaba akaba arizo bakoresha aho kwifashisha indege. Namoko menshi cyane irishami ry'intambara za drone mu ngabo za Ukraine bifashisha zirimo niziswe PD rimwe zikaba nto cyane ariko zigakoreshwa nazo mu gutata ndetse no kugaba ibitero kimwe na mini Bayraktar zagizwe nto cyane zishyirwaho uburyo noneho bwo kugaragaza neza amashusho y'ibibera ku butaka n'ikirere haba ku manywa cyangwa mu ijoro. Bongeraho nizetwa Leleka ijana cyangwa Stock. Izi nazo zigurutswa ku bwinshi nk'utunyoni mu kirere cyane ko zanagiye zirushaho kugirwa nto cyane. Izo na z'Abanya-Ukraine bazitabaje cyane kandi kenshi mu ntambara yose muri Donbas intara yenda kwigarurirwa hafi yose n'ingabo z'Abarusiya ubu ngubu. Aho intambara igeze magingo ya ngaya muri Ukraine ikoreshwa rya drone mu ntambara ryashyizwe ku rundi rwego hanakoreshwa cyane noneho izindi zitwa drone z'ubwiyahuzi kuko ubwazo ari nazo zihindurwamo ibisasu zikagurutswa inshuro imwe yonyine gusa zikayoborwa kugeza zigejejwaho zatumwe akaba ariho zisekura zigashwajuka nta kongera kuguruka kuko ubwazo ari ibyo bisasu biba byasandajwe nyine. Izo zirimo izitwa switchable 300 cyangwa switchable 600 abanyamerika nazo barundiye ingabo za Ukraine ku bwinshi n'izo ubushobozi bushobora kugezwa ku isandara ry'ubukana buhambaye bwa misile zifashishwa mu gushwanyaguza ibifaru biremereye by'intambara. Hari ibigo bikora intwaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubundi byasezeranije ingabo za Ukraine kubakorera drone nyinshi cyane nk'izi ngizi zo mu bwoko bw'izi zikorwa icyarimwe ari n'ibisasu bwazo. Ibigo nka Ivex Aerospace byababwiye ko biri kuzibacurira ku bwinshi ku buryo ngo zizagezwa muri Ukraine vuba hangaha kandi zigahindurwa intwaro zidasimburwa intwaro ngo zizahabye ingabo z'Uburusiya mu buryo butarazibaho na rimwe muri uru rugamba. Izo ngizo baracyazitegereje ngo abo bakaba bazahera kuzo bari basanzwe bakora zo mu bwoko bwa Phoenix Ghost noneho zigahabwa ubundi bushobozi bwihariye bujyanye n'isenya n'ikoranabuhanga rikenewe muri iyi ntambara n'Abarusiya. Ibyo ngibyo ngo barenda kubigeraho ku buryo zizahabwa n'ubundi bushobozi zikaba zagurutswa zikanahindurirwa ibyerekezo zikamara mu kirere igihe cy'amasaha 6 kugeza ziyobowe neza aho zigomba kuraswa. Ngo bazikora ku bwinshi n'isenya rigomba gushyirwa hejuru ku buryo nta cyuma na kimwe kibaho cyabasha kugumana isura yacyo nyuma yo kuraswa nazo. Ngwizo rero zitegerejweho kuba zizahinahina buri ntwaro yose kuva ku bifaru n'ibindi bikoresho byose by'intambara ku ruhande rw'ingabo z'Abarusiya. Ubwo ku ruhande rw'Abarusiya nabo ntabwo bicaye ubusa kuri iyi ngingo. Uvanye hayo magana ya drone zabo nazo zakora ngo ubuhanga bwihariye zigomba kuvanwa muri Iran nabo bategereje Abarusiya n'ubundi nabo niko drone zabo zirimo izitwa Zara KYB icyarimwe zikomeza no kuzamurirwa ubuhanga bw'ubutasi no kugaba ibitero simusiga kandi nazo zigahindurwamo ibisasu atari ukuvuga ngo zirabipakira gusa zibigeze iyo biraswa nazo ubwazo niko zikomeza guhindurwamo ibisasu bigurutswa bikagezwe iyo bijya nta nkomyi nabo barazifashisha ku bwinshi. Mu bihombe byinshi by'amoko ya drone ubu ngo buzuzuye ikirere cya Ukraine zose zifashishwa mu ntambara kugeza kuzikorerwa mu ngo z'abaturage mu bigi yose zirimo UG-22 na Panisha. Muri izi zose kugeza n'ubu ngubu Bayraktar TB2 nizo ziratwaye imyato ku ruhande rwa Ukraine zashyizwe no mu ndirimbo nyinshi z'urugamba na morali ku basirikari n'abasivile. Uko izi drone Bayraktar TB2 abanya-Ukraine baziririmba imyato uko ni nako ku ruhande rw'Abarusiya nabo baririmba ubuhangange bw'izindi drone zabo barwanisha bakazita Orion. Izi zigurutswa mu gihe cy'amasaha menshi cyane ashobora kugera muri 28 zipakiye ibisasu rutura by'isenya rihambaye nazo ku ruhande rw'Uburusiya zigahindurwa ingenzi cyane mu ntambara bari kurwana. Uko biri kose rero aho bigeze ni izi drone twagarutseho zifite noneho uruhare rwihariye kandi rukomeye cyane muri iyi ntambara. Urugo n'urupfu rutera Bucece rukagarika ingogo mu masegonda make nta urabutswe avugacya rukagaruka mu gihe hashyingurwa bishwe ejo hakaba hakorwa imva z'abazicwa ejo hazakurikiraho. IFX Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi.
turabafatanya bikorwa kandi ba positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira nari bikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho byapo byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 24 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.